Yewe, n'ubundi mba hariya Kimironko, Nyabisindu nyine. Kimironko aba ariho nkorera akazi muri Simba Supermarket. Ndahabona. Hariya Kimironko. Hafi n'isoko. Hafi n'isoko na gare. Ubuzima buraryoha, umugore araryoha, akajya aseka amenyo akamera neza. Amasaro agaseseka. Yampaye bikomeye. Nuko. Ubu noneho rero turaryoha. Akantu muzehe yari yarampaye nankagurisha 300,000. Icyo wakwita umunani. Umunani wanjye. Birangije twigira hariya Nyabisindu. Nyabisindu magura akantu ka magana, nari naguze amafaranga 400,000. Maze kuhagura 400,000, ubwo nari mfitemo n'abapangayi, nari mfite abapanga ninjiraga 100,000 ku kwezi. Urangiye nari ntuyemo harya haruguru bashenyeje ubundi ku isoko ririya soko bashenyeje ubundi. Ubwo ngubwo ubuzima buraryoha. Umugore bamugiye basenyeye ahita yisigarira, arambwira ati abana, ati jyewe sinajya kuba mu cyaro. Ubu agasesera akanyereje ari kuri taci, njye nawe na telefone njye. Ariko njye namubwira ni iwacu ibyumba twebwe, njye nisubiye mu buzima busanzwe mu cyaro, ngwino tujye mu cyaro. Arambwira ati ubuzima bwo mu cyaro ntabwo nabubamo. Numva nubwo ngiye nifatira abana banjye twizira inahanjye n'abana ubu twibera inaha, twaharakubiswe, ndi kubacira ishuri. Cyokora ikintu nshimira Perezida wa Repubulika ni uko yavuze ati aho tuzagera hose abana baziga. Abana banjye n'ubu bagiye ku ishuri ntabari ahangaha, ariko kurya ndabahigira bibana. Utekereza ko kuriya kubasenyera ari byo, kubasenyera nyine ngo babimure cyangwa babubakire, nibyo byabaye intandaro yo gutandukana n'umugore wawe? Yahise ahinduka rwose, aravuga ati reka da, twabanye mu buzima bwose bushoboka, ibaze ko njye nemeye kugaruka inaha naragurishije nkatangira bundi bushyashya, n'ubu mbana n'abana banjye paka mbagihigire. N'ubu bagiye ku ishuri, ubu mvuye guca ikiraka cy'igihumbi, ubu ndarinyweraho 200, 800, bayagura uturayi baduparanganye, nimugoroba nibaze kuko ku ishuri barabagabura. Nicyo kintu dushimira umubyeyi cyadukorera, uko bamfasha niyo bampa inzu y'amabati, niyo bamfasha amabati 12 nkashyiramo abana banjye. Kubona mama yajyaga guhigira, yaduhigiraga kera, akajya gukora ikiraka afite ataha, ngenda ashaka aho nataha, nibwo bufasha bundi cyane. Uravuga muri aka gace mubayemo? Hano muri aka gace tubayemo kuko Kigali hariya ntabwo njye nasubirayo, ntabwo nashobora, nta bufasha bwawe nashobora. Kigali warayizinutswe niba nkumva neza? N'ubu iyo wansubizayo ntaho najya.